nuko bavuze ku by'u Rwanda uriya munyamakuru witwa wari umudamu ukiri mutoya ukiri muto ariko no muri 75 ntabwo ari uruhinja ni mukuru yizi by'itangazamakuru kunda no kwandika aza kuvuga ku Rwanda rero akantu keza yavuze nyine nuko yavuze ati ibyo Rwanda bajya babivuga uko biri rwose avuga akajambo gatoya kavuga kati uko babivuga ntabwo ari genocide yakorewe abatutsi gusa yabaye mu Rwanda hari abantu bari bahanganye hari impande ebyiri zari zihanganye zinarwana ntabwo genocide yamanutse mu kirere ngo yikubite hasi nta cyabaye abantu bari bamaze imyaka ingahe barwana intambara y'amasasu yamaze abantu ndetse aranavuga ati abo barwanaga nibo yavugaga ntabwo yavugaga abatutsi atabo barwanaga bose nibo kimwe nyine babyara numwe ce sont des salauds rero des salauds mu byukuri sinzi umuntu nabonye bagerageje kubihindura les salauds yavugaga ko mu byukuri ku mpande zombe hari abantu abafaransa bita les salauds sinzi niba muzi hari umuturage nigeze kubona wagerageje kubihindura yabivuze ngo ukiye umuturage rwose yageze kubihindura avuga ngo yabihinduye neza ndaje mubabwire hano yavugaga ngo mu rukiko atubundi se ko genocide yakorewe abatutsi yakorewe inkotanyi abacamanza bati wa mugane ibyaha by'inkotanyi si iby'abatutsi kuvuga ibyaha by'inkotanyi si uguhakana genocide yakorewe abatutsi ati kuko nazo zaricaga nuko arakomeza sinzanda aje gusobanura ngo avuga ngo resaro ngo bivuga ngo ingegera kandi yabivuze kuri koko resaro ni ingegera umunyamakuru yari yivugiye ati mu byukuri ari ingegera ebyiri zari zihanganye impamvu bitaga ingegera nuko bari kwica abantu abo bicaga abantu rero ntabwo ntibakatubeshye ariko habatambutsemo kuri kwenshi no kuvuga ngo iyo uvuze izo ngegera zo ku ruhande rwa FPR zicaga abantu niho hava ibirego ngo ibisirarangiye disiwe ngo avuze ngo genocide yakorewe abatutsi ngo rayirangije none rero batangiye kubatamaza ingegera zo muri FPR mwebwe bari kuvuga risaro ibyo kwihisha inyuma y'abatutsi inkiko zatangiye kubikemura zatangiye kubivuga ku mugaragaro kwihisha inyuma y'abatutsi ngo ibyaha byanyu niba bitungaho agatoki ngo sirashize ngo bahakanye ngo genocide y'abatutsi resaro ibyanyu byarangiye ubwo rero urwo rubanza rwagenze neza ejo bundi bararusomye kopi yarwo ndarufite rwose kopi do jugement ndayifite iraryoshye nasetse natembagaye kubisoma nasetse rwose nababwiye ngo nzabazanira ikiganiro ngo twisekere inkotanyi ubanza igihe cyegereje kuko nasomye uru rubanza uko abantu bagiye batanga ubuhamya birumvikana ko abo bayibuka nyine bahagarariye u Rwanda na babandi basanzwe bafatanya nyine barengera resaro bazanye ritemwe niko bigenda mu rukiko nyine siniwe mvuga uko urubanza rwagenze uko bareze ibyo byose barareze kirego kibanza kwangwa bigezeho kirakirwa none ejo bundi bari kuburana rero bazana ritemwe abahamya bo kubishinja abo bazana se ni bande uwa mbere bahereyeho no witwa Patrick de Saint-Exupéry nawe aherutse gutsindwa mu rubanza yari yareze abeshera uwahoze ari secrétaire général w'inzu niba ntibeshye wo kwa president wa kera wo mu Bufaransa ngira ngo uyu nguyu nawe amaze iminsi atsinzwe mu rubanza ariko niwe bazanye muri uru rubanza ngo aze gutanga ubuhamya birumvikana nyine ngo kumva avuga ko ngo FPR yari irimo resaro rwose ngo biradukomeretsa cyane ngo tugapfa we n'umuzungu wariyeho nyine ati agahinda karatwisha ariko mana amarira y'ingona ziba hano ni hatari nuko uwo nyine aravuga amagambo bayatega amatwi nyine yavuga kuri amunyamakuru acinka amabere kumva avuga ko rwose hari impande ebyiri zirwanye kandi z'abasaro zombi ziri mu ngegera zigenda zica abantu nuko umunyamakuru niko yabivugaga si ngombwa kumbaza niba mbishyigikiye intambara nayivuga ukundi intambara ni intambara ariko icyo ashaka kwivugira nuko ku ruhande rwa FPR hari ingegera zica abantu badashaka ko tuvuga mwamwumvise uwo nyine n'umuhamya wa mbere uriya Patrick de Saint-Exupéry murebe asanzwe abavugira yashubije cyane baramuhaye yariyeho hanyuma hari Scholastica Mukasonga nawe muzi nyine avuga ati twebwe twarababaye cyane rwose kandi nibyo atariko nyine uriya munyamakuru wavuze ko ku ruhande rwa FPR hari desaro nyine nawe yaraduhemukiye ntabwo ariko tubyumva rwose yaratubabaje abacitse ku icumu okay ubwo n'uburenganzira bwa Scholastica ntacyo muvugaho hakaza Stephanie Odweruzo nawe historien professeur d'université wo nawe wazamwe nayibuka nyine abo nabakorana nayibuka nawe ati abantu bakajya bavuga ibyo batazi rwose kuvuga ko FPR yisha abantu ukavuga ko n'abahutu bisha abantu tukabishyira ku murongo umwe ati burya ubuhemutse nuko we niko abyumva nyine mu mfu harimo za etage bamwe barapfa bagapfa abandi bagapfa ntibapfe abantu baraduhemukira
abantu bashaka guteranya abanyarwanda, bashaka gusumbanya abapfuye, bashaka twitonde barakomeza se bagiye baturega ko twe tubivuga ku mugaragaro, twebwe ari twebwe izo zayibuka zagiye ziturega twebwe zikareka kubeshyira Natasha Polony. Nuko hakaza Esperance mutuyisa Brasari nawe nyine kavuga ati rwose ishiti yacitse amabere, uriya mugore uriya munyamakuru ntiyagombye kubivuga kuri ya rwose te no gusuzugura nyine aba victime n'abarescape, barabyumva bitega amatwi. Haza Serge Farner mumbarira abo ngabatema bose bo muri CRF ati rwose n'umwenjeniyeri aeronautique nawe nyine nuziranye nabo. Nuko abo bose baraza bati Natasha Polony nyine yakoze ishyano, iki kiganiro tuzakigaruka, uru rubanza ruraryoshye cyane, tuzarugaruka mwiyumvire. Noneho uko nabonye mu rubanza bafashe bariya bose babatega amatwi bati nyine ntiyagombye kuvuga ingingo yabo no kuvuga ibyaha bya FPR. Mubyumve neza, kuvuga ibyaha byakozwe n'abantu muri FPR no guca nk'amabere no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Mwabyumvise kubishaka kuvuga ko FPR nta byaha yakoze, nicyo bishaka kuvuga. Ingabo za FPR bari yabo nibyo bari kuvuga, babihagazeho rwose, bazana abantu b'abahanga ngo babyemeze rwose ko FPR ibyaha yakoze itakwiye kuvugwa. Nuko rero bazana abantu batatu bansekeje kurushaho nyine b'abahanga nyine b'abanyabwenge, uwitwa Ronnie Broman wari wasabwe nyine n'uruhande rwo kwa Natasha, n'uwitwa Carla Del Ponte mugomba kuba muzi, n'uwitwa John Swinen. Abo batatu gusa nibo bagize gutya. hari na Etienne Zanzimana nako aba nabo kuri rwa ruhande rwabo. Aba batatu gusa nibo batumye ibintu byose bihinduka, aba batatu bonyine. Uriya witwa Broma rero we yansekeje rwose ndatembagara. Munyumvire ukuntu FPR ijya yishyira hanze, ukuntu ijya yikoza isoni. Uyu Broma yagitangira ubuhamya bwe ku buryo bworoshye cyane. Il indique avoir été choqué par la plainte déposée contre Natasha Polony et se dit perplexe devant le procès qui lui est fait en l'absence d'ambiguïté dans ses propos quant à l'existence du génocide des Tutsis. Uyu mugabo araza kivugira ati, uyu Ronnie Broman ati numiwe na kubiswe n'inkuba numvise ikirego bareze uriya munyamakuru Natasha Polony bamushi, kandi bigaragara ko kubyerekeye jenoside y'abatutsi nta kibazo yigeze yigiraho, atigeze ayihakana. Akavuga ati, agakomeza ati, un point qui m'interroge, doraho nibaza hakomeye, la complaisance dont bénéficie un dictateur ayant les mains couvertes de sang. Ubwo batangiye kuvuga ukuri, ubwo ni mu rukiko. Ati ikintu kintera kwibaza nuko ntabantu rwose baza n'impuwe nyinshi n'akababaro kenshi bakorohera birenze urugero umunyagitugu ufite ibiganza bijeje tamaraso ntibagira icyo bamuvugaho. Aho ni mu rukiko i Paris ubundi. Ati ibi ni biki? Icyo nicyo kintu bari bose bavuza bakubise hasi, bari nibo nyine bagenda bashimashima umunyagitugu ufite ibiganza bijeje tamaraso ngo ntibagomba kuvuga ngo ibyaha yakoze. Arikomereza uyu nguyu nayasetse natembagaye. Le nombre de victimes directes de Kagame, le nombre direct de victimes de Kagame s'élève à plusieurs centaines de milliers. Abantu umunyagitugu yishe abo ngabo bagenda bahuha barigata mu birenge bagira bate, abantu we yiyiciye plusieurs centaines de milliers, ni ibihumbi amagana. Uwo ni Broma mu rukiko, ni ibihumbi amagana. Il a été élu avec 98% des voix et au pouvoir jusqu'en 34. Ati uwo muntu batubwira ko yatowe ngo kuri 98% ndetse azaguma ku butegetsi kugira mu 2034. Uwo munyagitugu ufite ibiganza bijeje tamaraso. Il est l'image même du dictateur violent et intraitable et il bénéficie d'une clémence que je suis incapable d'expliquer. Tout le monde nta kundi wavuga umunyagitugu kabuhariwe rurimbura mbaga, nta kundi umuntu yamuvuga ati nuriya nyine ishusho ye nuriya ni Kagame ari kuvuga, yamuvuze no mwizina. Ati ariko Clemence ukuntu abantu bamworohera ku buryo budasanzwe, ntabwo nabona amagambo yo kubisobanura, sinshobora kubyumva mu mutwe wanjye ngo nanabisobanure. Ubwo ari gushombe igikwase ndabariya nyine bishize ku murongo bati turashize rwose, bamuvuze bamutunze urutoki. Arakomeza, je ne savais pas
qu'on pouvait se retrouver devant le tribunal pour avoir dit que Kagame est un salaud. Ntabwo rwose natekerezaga ko abantu bazanwa imbere y'urukiko kubera ko umuntu yavuze ko Kagame wawundi amaze kuvuga warimbuye des milliers, des centaines de milliers, ko ari un salaud ingegera. Ubwo ngiraho mwaranje kubyumva ko urubanza rwa Poloni rwa rubanza rwa Paul Kagame. Ingegera ngo dore nguyu nibyo bari kuvuga. Ingegera yamaze abantu. Ati sinumva ukuntu abantu rwose bakomeza kwitonda bakaguyaguya. Tibumbe service ngiye bivuze dore singiye biri mu rubanza none ko ariko FPR ingubisi yayo irayitarukiriza koko. Nuko arakomeza murumva ko biryo dasetse nigaraguye ngo tubisangira none ndabibazanira no kwisi nijoro. Urubanza rwa Poloni uyu no rubanza rwa Kagame. Uwo yivugiraga uriya munyamakuru ni Kagame n'abantu be bicaga abantu. Ntaho bahuriye n'abatutsi bisangiwe babandi tuvuga ko bari abasope bari bibere mu Rwanda bari kubanigagura batazi n'icyo bazira. Ntabwo arabo bavugaga. Bivugiraga bari kurwana, bivugiraga izo ngegera izo saru zarwanaga. None bajyanye mu rukiko. Buretse rero wiyumvire. Nuko uyu rero Roni nyine Broman ati ntago narinze uwo muntu wamaze abantu. Uri ku butegetsi utorwa 100% 98%. Akaba azagera ku butegetsi muri 34 amaze imyaka 40 azabupfiraho hari. Icyo atamenye nuko yahwereye hagati aho ngaho. Ati abantu batuzane mu rukiko ngo nuko twavuze ko ari ensaro ko ari ingegera. Arakomeza ingingo igakomeza ngo il présente son parcours indiquant avoir rejoint l'association Médecins sans frontières en 1978 et avoir présidé donc yabaye uyu mugabo yabaye muri Médecins sans frontières yayinjemo muri 1978 hanyuma za kuyobora guhera muri 1982 kugera muri 1983 akaba yaravuye ku buyobozi bwayo ngo muri 1994 muri genocide igeze kure. Ngo il précise avoir été cofondateur de Reporters sans frontières. Reporters sans frontières ni ryashiramwe ry'abanyamakuru ngo numwe mu barishinze akaba rero yarakozemo cyane. Il relate ce qu'il a observé au début de l'année 94 au Rwanda. Aravuga yavuze mu rukiko uko ibyo yabonye mu ntangiriro y'umwaka wa 1994 mu Rwanda. Abantu les déplacés de guerre baba déplacés, les mouvements de population de très grande ampleur à chaque avancée du FPR. Aba déplacés bimukaga bakagenda uko FPR yateraga umutaru igenda izimbere. L'explosion de violence et le génocide sur lequel il a écrit un ouvrage paru en 94. Akavuga uko yavuze uko FPR yagendaga uko impunzi zazindi zo mu gihugu baba déplacés de guerre bagendaga. Hanyuma ngo yanditse n'igitabo kuri genocide muri 1994. Il évoque la responsabilité des organisations humanitaires utilisées pour le regroupement de civils ayant notamment et sans le concevoir favorisé le travail d'espions à la recherche de populations civiles et des réfugiés traqués par le nouveau régime du Rwanda. Arashinja zira organisation humanitaire uruhare zagize mu kugenda zihuza abantu zamara kubahuza FPR ikaza ikatwara abantu cyangwa ikanabica ku mugaragaro. Bya bindi na Chosivire yatubwiye PAM icyo yakoze PAM ubwayo yakoragamo yarabitwibwire mu buhamya duhaye ubushize. Ahubwo uyu mugabo tuzamushaka nawe akomeza twiganirize. Pour lui, le terme de salaud s'applique à ceux qui au nom du FPR ont commis des exactions, ce qui ne veut pas dire que les actes qui leur sont reprochés sont équivalents. Distinguant le génocide, réalité humaine, politique, matérielle indiscutable, des autres crimes de masse et des crimes contre l'humanité qui ne peuvent être niés à leur tour sauf avoir... Bon. Le terme de salorero, abo ngabo b'ingegera, ngo uwo bayita ntabwo ari abatutsi bayita, abatutsi bose baziraga ubusha. Barayita abatwazaga FPR, abakoreraga FPR, noneho bagakometa bakica abantu bakangiza imitungo y'abantu. Ngo ntashatse kubigereranya na genocide, ngo ariko abo bantu bakoze ibyaha bikomeye cyane cyo kubyirimbura mbaga. Sur l'interrogation, il se souvient avoir employé ce terme dans une tribune de 2012 et estimé que les propos de Natacha Polony, ici en cause, sont dans cet esprit
en plus condensé. Hanavuga ati ibyo cyo kintu cyo kuvuga ko ari abasaro bari abo muri FPR nabo hano na FPR avuga gusa nta nabandi avuga ati nanjye narabikoresheje mu igihumbi na magana ibihumbi 2012 hari rwose inyandiko banditse ati nanjye iryo jambo ndarikoresha kuko bararikwiye rwose sont des salons kuvuga ngo ningegera aho ni mu rukiko ngibyo. Ariko mwumve ikintu kiri anjo, ikintu kiri gukorwa n'iki nuko FPR yiza mayeri izo ngegera zo Kagame zo kwisha inyuma y'abatutsi bavuga ibya bakoze ngo mu guhakana ngo genocide yakorewe abatutsi kandi yakozwe n'intera hamwe. Nuko ubu rero batangiye kubaturumbura yo bakabazana bati ni murebe ibyanyu namwe ni muvuga ibyanyu. Ibitabo bimaze iminsi byandikwa les crimes du FPR none bo bwabo babyigereje mu rukiko bati Kagame c'était un salaud yamaze abantu kubimwita ntabwo tuzi ko byagombye kutujyana mu rukiko ngayo nguko. Uyu rero no wa mbere watanze ubuhamya muri urwo rukiko abantu barumirwa nyine bati dora ahubwo umugabo uvuga ukuri umutari pfana ni nk'uyu nguyu uwo yitwa Roni Broma ningira amahirwe nzamutumira aze kutuganiriza no kwisi nijoro nabyemera. Uri rero witabajwe n'uruhande rwa Natasha Poloni no witwa Carla Del Ponte wabaye procureur wa rura rukiko mu kwa 8 muri 1999 procureur du tribunal pénal international pour le Rwanda. Noneho rero avuga ibyo yabonye uyu procureur yaraje nyine avuga ko mu kazi ke yagombaga gukora akurikije manda bari bamuhaye yagombaga no gukora enquête ku byaha FPR yakoze. Noneho agasobanura ukuntu nyine yatangiye akazi ke akabona na Kagame akamwemera ko bazakoragora ariko bageze hagati amaze ngo arafite liste ngo ya 13 épisodes sinumvise neza icyo bivuga. J'avais une liste de 13 épisodes dans lesquels c'était les Tutsis qui avaient commis les crimes contre l'humanité ou des crimes de guerre. Akavuga ko yaratangiye ngete ku episode ndayobewe icyo bivuga niba rukizaze kukimbira muri commentaire ngo 13 zerekana ko abatutsi ngo bakoze ibyaha contre l'humanité y'uburimburambaga et des crimes de guerre. Ariko abo batutsi avuga nyine nabo muri FPR ngirango ndumva nta wundi wari wakoze ibyo byaha ni inkotanyi nyine. Noneho naho yagendeye rero ashaka gukora enquête noneho ngo zuzure nyine noneho bamenye abo ngabo kuko bagombaga gucira imanza nkuko manda ya tribunal yari imeze abo ku mpande zombi bagize uruhare. Nuko bakagame bajya mu manyanga barakora nuze baramwirukana aragenda ntibamu renouveler manda aragenda. Noneho agasoza avuga rero uyu nguyu avuga c'est le témoin uyu ni Carla Del Ponte simbisomye byose. Le fait d'évoquer les exactions et les crimes de guerre commis par ces derniers abo muri FPR n'est pas une manière de contester ou de minorer le génocide. Donc niba no kubera iki abantu bumva ko niba uvuze ibyaha inkotanyi zakoze kwaba ari ugupfobya genocide yakozwe no ku rundi ruhande no kubera iki ntabwo ari byo. Aha ni hahandi Mwemayire dusobanuraga agira ati impamvu inkotanyi zivuga gupfobya ko yuvuze ibyaha zakoze ubupfobeje genocide nuko zizi kuramutse uvuze ibyaha zakoze byaruta kure iby'intera hamwe kandi biranumvikana. Intera hamwe zabikoze mu minsi 100 abandi bamaze imyaka 30 irenga babikora kuko batangiye kutariki ya mbere z'ukwa 1019 na n'ubu barakica abantu barakica abaturage barakica abahutu barakica abatutsi. Nuko rero agasoza mais cela n'empêche qu'il y a aussi des crimes commis par l'autre partie. Donc arashyigikira avuga ati abo basaro nabo barahari nyine abo ngabo bishe abantu ku ruhande rwa FPR kubivuga ntawe wagombye kujya mu rukiko. Hakaza rero ubuhamya bw'undi muntu w'umugabo cyane mumaze kumenyera Johan Swinen nawe wazanywe na nk'umuhamya muri rukiko azanywe na Natasha Poloni uyu wabaye ambasaderi mu Rwanda guhera ku tariki ya 15 z'ukwa 8 muri 1990 intambara igatera hari akava ku tariki ya 12 z'ukwa 4 1994 murumva ko yabonye byose yari ahari intambara iteye ahari 1994 yabaye ahari nawe rero agatanga ubuhamya nyine agatanga ubuhamya avuga ko ibyo mu Rwanda gukomeza kubibona mu ruhande rumwe ari ukwibeshya. Nzashaka abandi ba juriste baze twicare tuganire kuri iyi texte. Icyo ndashaka kubabwira ni kimwe genocide yakorewe abatutsi ntabwo ari genocide niba ariko babyita mu Kinyarwanda niba ariko bashatse kubyita nta nicyo bitwaye ntabwo ari genocide yakorewe inkotanyi. Genocide yakorewe inkotanyi ntabwo ariyo kandi inkotanyi zararwanaga icyo gihe zikarwana zinica abantu zarabamaze zikabyigamba zikabivuga ibyaha birahari biragaragara babibonye barabyemeza
bakure rwaserera aho rero n'amatekinike ya fake yo kuvuga ngo yuvuze inkotanyi uvuze umututsi. Ahangaha niho nibyo biganiro tuzaba dutangiye kwibaza ngo abahutu b'i Rwanda bitwaga abahutu barengeye he, ariko tuzabyibaza byombi. Iyo tuvuga impamvu tuzabyibaza no kubera iki, muri iyi minsi naganiriye n'abantu, hari abantu benshi twagiye tuganira, noneho hari umwe wambwiye ariko muvuga abasope cyabarya twarabyumvise mama ushaka kuvuga iki koko mu byukuri. Ndabimubwira twebwe ibyo tuvuga tubivuga ku mugaragaro. Twasanze abanyarwanda bari mu Rwanda ku itariki ya mbere z'ukwa 19 abahutu n'abatutsi ari kategori imwe, ari uruhande rumwe. Abateye baturutse hanze ari nabo twita abavantara, abo ngabo n'urundi ruhande. Ntitwumva u Rwanda kimwe, ntiduharanira bimwe. Abari mu Rwanda barakubititse birumvikana, baricwa, nibo bakorewe genocide, ari abahutu ari n'abatutsi, nibo barimbuwe. N'abaturutse hanze se ninde bakorewe genocide ko aribo bari kurimbura abandi. Iyo wumvise bayibingira avuga ko ari abacika cumu aribo bari karagaga, uravuga ati ariko Rwanda warakubititse mana yanyu ibingira umucika cumu ryande yacitse ryande ibingira nuko iyo ngaho rero arambwira ati rero ikintu tubona mugomba kwitondera iyo muvuga abo bahutu bari mu Rwanda mukavuga abo batutsi, abo bantu muzi ko bakibaho. Buze ndose bagiye ntibahari, ntibuzuye igihugu, ntibuzuye mu nkambi, ntibuzuye mu mahanga. Wabonye haraho bagiye nuko arakomeza aranshotora, noneho tuza kugera ahantu. Ariko se babahutu koko babaye? Reka mbere ku bahutu nibo tuvuga none. Babahutu bari buzuye igihugu 85% da babaye, baracyabaho. Babaye bariho se nkabura nko muri ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro inabavuganira, ntabwo twabonye bayishyigikira nibura bakavuga bati turarengana, baraturimbaguye, baratumaze, inkotanyi zirenda kutumara, ziraduhiga hose, zatwishe guhera ku itariki ya mbere z'ukwa 10 zihereye ibyumba, zimaze gufata ubutegetsi, ziradukurikirana, zidutsinda mu buvumo, zidutsinda Kibeho, zidutsinda muri Kongo, zijya mu majyaruguru ziyatera itabi, zikoresha amanama zimara abantu. Abarokotse ntabwo bagira conscience yuko bakirengana n'ubu nuko bameze, nabo bakisuganya bakabaho. Niba ibyo ngibyo bidashoboka, itegereza abahutu. Turavuga abahutu gusa, ntimugire ngo namavangura, twebwe amavangura twarayarenze. Ejo tuzavuga n'abatutsi bahoze mu Rwanda, nabo zirankotanyi bita n'ubundi ingegera hano Resalu kwabanya akazina gashyashya urukiko rwa duhaye Resalu. Ntarava ku rukiko, nuko urukiko bariya bavugaga birizaga ko ari ko badakwiye kuvuga FPR baratsinzwe mu rukiko. Mu bimenye urubanza rwabaye ku itariki ejo bundi ku itariki 20 z'ukwa 5 baratsinzwe. Gutsindwa ari urukiko ruvuze ko ibyo bavugaga aramanjwe, ahubwo wavuze ko bari ari Salo, ubwo niwe watsinze. Sonde Salo ubwo rero mu bimenye n'abasaro abo muri FPR ni bande do Salo. Noneho ngarutse kuri bahutu banje abo ngabo rwose bishwe bakarengana, abakoze ibyaha bo byonyine bo baranabihaniwe rwose. Hariho nabonye ejo bundi ari kuvuga ngo ariko mu kuki ngo mudahamagara ngo abo batutsi ngo abo bakoze genocide barahamagawe, barakubititse, barishwe, abatarishwe bajyanywe muri gacaca, babaca nanjye kuvuga ngo reka ndekeraho, ntacyo basigaranye, barabacocanze, barabarangije. Abandi baheze mu buroko, abandi bajyanywe muri tribunal d'Arusha, n'abagizwa bere nabo babuze n'igihugu, baheze ishyanga. Zaragira ngo tubavugeho iki kindi nyine ko bishyuye bakishyura n'inka ya Nyangara, turabavuga wiki. Ariko hari urundi ruhande rutigeze rubazwa na kimwe, kandi nabari abasaro bo mu rwego rwo hejuru. Abo turabagarukaho. Abo bahutu abarokotse muri bo bariho, baruzuye ku isi. Abarokotse barahari, baracuruje, barunguka, abana barize, bafite amadiplome, bafite amadegrees yo mu rwego rwa za university. Ni byiza ibyo byose, ku buryo ndetse banatera kabare buri mu Rwanda ubwoba, akavuga ati bari abantu ko bari kwigana, ko abana babo bari kwiga, ko bacuruza bakunguka. Kabare be yaranje kubibona ko abo bantu bafite ububasha bukomeye cyane, baramutse babukoresheje kari agatsiko iriya bande do Salo iri i Kigali ntago yabaho. barabibonye ariko bo ntacyo biyumvira. Niyo mpamvu tubaza ati abahutu bari he? Ejo tuzibaza ku abatutsi bari mu Rwanda mu gihumbi kimwe guhera mu 1990 baryamwe mayira akunda kuvugira kuno kuvuga no kubatunga urutoki no kubashotora gatongo reko bihinda gatoya, nabo tuzabagaruka wejo. Bari he? Nuko rero twaganiraga nyine ari umuntu mukuru arambwira ati tumwe muri shwa ngo murabafite ni barahari da, baracuruje. Kabare yaje avuga ko azanabasanga yakanabashanjagura ahubwo
ati none se ko ntacyo bakora nyine nta matwi se bagira ntibumva se kabari bavuga ko abana bazambuka bakanabajanjago kandi bajya babikora n'ubundi barabafata barabahungeta nabo batangiye gutega n'indege bakabajyana none se ko batabibona nyine ko batavuga wowe urumva bariho yampaye numva urubanza rurakomeye aza kungeza ahantu numva ko kuvuga ko abahutu bariho cyangwa se abatutsi baze mu Rwanda umwe nta conscience bafite nka groupe cyane atari conscience uvuga ngo reka tujye guhangana n'abandi cyangwa tujye kugirira abandi naba ariko nibura bakagira conscience ko barengana ko bari kurengana ko babambuye uburenganzira bwabo bwose mu gihugu ko bahinduwe inkoma amashyi n'abagererwa mu gihugu cyabo nibiyo conscience batayifite se nyine uravuga ko bariho bahutu ngaho rero ngo murahari ngo muri za 85%, 85% hehe niba mudashaka kubona ikibazo kiri mu Rwanda uko babajanjagura buri munsi mukaba mudashaka no guteraje mu byetu uburenganzira bwacu bavandimwe ubuze muriho nyine ntago muriho kubaho umuntu ari umwe upfuye agapfa usigaye nawe bakamupangira igihe azapfira ibyo nyine ni dore abazungu batangiye kuvuga ati muyoborwa na Resaro bazabamara murihe mukora iki mufite ubwenge n'umutwe wumva murabona ikibazo kiriho murabona ikibazo kiri ku bana banyu murabona uko bavangurwa mu kanya ndaza kubereka barwa abana banyandikiye mu Rwanda ndaza kuyibereka abana babibona bakandika bagahamagara bagashyiraho video ibintu bikomeye cyane ibi ndabivuga ku bahutu ariko ndabivuga no ku batutsi bahoze mu Rwanda tuzabagaruka wejo murahari murabona icyo Resaro baturutse za Uganda iyo bari kubakorera cyangwa ntago mubona ububasha bwose mufite murabukoresha iki iyo mitungo mufite ayo mashuri mwize n'abana banyu bibamariye iki niba mudashobora kwisuganya ngo mwirwaneho bibamariye iki muriho cyangwa ntimuriho ariko nitujya kubisuzuma neza muzabona ko ari impamvu nyine muzabona impamvu batakiriho impamvu batakiriho se ni ibintu byizwe neza Resaro nyine babyize neza abahutu turavuga abahutu bakoze uko bashoboye kose kugira ngo muri uwo mutwe wanyu bakuremo ko mwakongera no kwitwa abahutu mukabyemera babakuye mu itegeko nshinga tuvuge mu gihe amategeko nshinga yabanje yavugaga amoko y'abanyarwanda n'ibwami bavugaga inyabutatu ijya mbere hutu tutsi twa barabivugaga no ku ngoma ya cyami bemeraga ko mu Rwanda nibura nubwo bamwe ari abagaragu ariko nibura hari abahutu ari abatutsi n'abatwa bakabivuga Repubulika mbere ya kabiri zavugaga ko nyine nzabikomerejeho sizo zabishyize no mwiranga muntu mubimenye ni ingoma ya cyami yabishyizemo ko turi abahutu abatwa n'abatutsi ubwabyo si ikibazo no kwemera ko ayo magurupe atatu nibura ari mu gihugu ntabwo aricyo cyateye intambara ibyo ngibyo Repubulika za mbere zarabyemeraga itegeko nshinga rikemera ko ayo moko hari nibura mu mibanire hakazamo utubazo nyine kubera politike n'ibibazo biriho ariko ibyo ni ibintu byakemurwa ariko nibura bemeraga ko bariho inkotanyi zishaka kubavana mu mutwe mujye mwumva ikintu zakoze zijya mu itegeko nshinga ryazo zikura mwandi moko cyakora ubwoko bw'abatutsi bwo barabuvuga bwonyine tubaha n'amategiste mujye kwisomera ese mugira ngo kirane ikintu cyoroshye bavuga ko nta moko ari mu Rwanda ariko guhera ku ntangiriro genocide yakorewe abatutsi iravugwa mu itegeko nshinga kugira ku mwisho nuko abatutsi bo nibura bariho ariko sabo abatutsi bavugwa n'ibandi rahira ko atari zangegera zaturutse Uganda gusa abandi batarimo ubwo tuzabisuzuma neza tubirebe icyo bishaka kuvuga bivuga iki gukura ubwoko mwiranga muri itegeko nshinga itegeko rirema ndi mategeko kuko nta nirindi tegeko barimo kereka hari rya gacaca irya gacaca ryo yagomba kubarimbura nyine reka barangiza nuko ryo yagomba kubavuga kugira ngo bave mu nzira barangiza bakabisiba byose bakaba ko bitigeze binabaho ngaho rero muriho harya ngo muriho babakuyeho iki kibazo cyo gufata genocide bakayigereka ku bwoko bwose bw'abahutu n'umwana wari utaravuka akajya avukana icyaha cy'inkomoko bivuga iki kugira ngo abantu mwumve bagire ryapfunwe bampora iki yavugaga ipfunwe ry'uko nyine abahutu ari babi abahutu utagomba kwitwa umuhutu utagomba gutekereze na groupe uyitekereze ube wavuga ko irengana kubera ko wumva ko ari icyaha kubera ko umuhutu agomba gutukwa ku mugaragaro ibise nabyo nivangura Resaro ntabwo ari bagomba kudutegeka kuko tugomba kwiyumva nuko tugomba kuba mu gihugu cyacu ibingibi abanyarwandakazi mugomba kwivumbura mukabigeraho
burya rero ibintu iyo biriho uzabirebere ku basinzi. Umuntu wasinze hari umugani mwiza w'ikilatini niba ari umugani uvuga cyangwa insigamigani ngo in vino veritas. Umuntu wisomeye ku kayoga aratangira akagwa neza akabona abantu bose ari beza ubundi akavugisha ukuri in vino veritas. Hari umuntu nyine wivugira akavuga ukuri. Reka mbaho umuturage mwiyumvira uko ari kuvuga mwumva uko avuga abahutu buri ari kuvugisha n'ukuri kubera ko nabonye asa n'uwisomeye ku kayoga niba atanasomyeho ibyo ari byo yose ukuri ko yakuvuze. Nuko mubyemera se niko mugomba kubaho. Yampaye nka data dore aho nibereye. Ntabwo mwabahutu mwe bo mu Rwanda muzabohorwa na Kizito Mihigo yarabavugiye arapfa. Ntabwo muzabohorwa na Idamange wenyine yarabavugiye arafunze. Ntabwo muzabohorwa na Mwemayire wenyine, ntabwo muzabohorwa na Jean Paul wenyine mwituramiye muri aho mudafite na conscience yo kumenya ko mufite ikibazo mugomba kwisuganya mu kubaka imbaraga zitari zo kubangamira abandi cyangwa kugira abandi nabi mezo kwirengera. Bise muragira ngo twebwe dufite isoni zo kubivuga. Iyo mviro uyu mutsinzi mwumve icyo ababwira wenda ubutumwa bwe murabwumva niba mudashaka kunyumva. Miliyoni barayishi abahutu bariyemera ngaba. Reka ndebe ko bamfunga. Reka ndebe ko bamfunga. Abahutu ni babi. Iryo jambo nivugwa n'inyiga biteke. Abahutu ni babi. Bagatswera banyina. Gashiro kabanyina. Abahutu ni imbecile. Dore umuhutu wishe abantu aracyahari. Ndagufungisha. Abahutu ni babi. Abahutu ni baba abahutu ni imbecile ngo reka mbivuge ndebe ko bamfunga nta nubwo bamufunze nyine bamufungira ikisi kwenda ari kuvuga ukuri mu maso ya Saro uri arivugira ukuri ndetse umufunga nyine aramufungira iki kandi ibyo ari kuvuga ari byo. None se banyarwandakazi abatutsi tuzabavuga weje ariko twebwe dufite abatutsi bacu nabo twasangiye akabisi n'agahiye nabo twasangiye akababaro no gupfa no kuzuka. Abo ngabo bari ku itariki ya mbere z'ukwa 10 muri 1990 na Resaro baje bateye nkuko bari kubivuga hariya mu rukiko. Buri izina ryafashega ubwo umucamanza yavyemeje ko ari Resaro uriya ni Resaro muja muri subiremo nta kibazo ntawe uzari barega kandi byafashe umucamanza yaruciye. Resaro baje bakanga kuba abavandimwe bacu kandi twategeza ko ari abavandimwe bacu ntago bashobora kuba abavandimwe bari kuvuga nka biriya nyine nkuri yari kuvuga nyine ese baba abavandimwe gute. Mwabahutumwe bo mu Rwanda mwahoze mu Rwanda ko mwabonye byi niki kindi mutinya kiruta icyo mwabonye se. Icyo tubahamagarira ni kimwe gusa mureke ubutese n'ubugoryi ariko mwisuganye mufite ikibazo gikomeye cyane muri kiriya gihugu. Mwubake imbaraga zituma murengera uburenganzira bwanyu ntabwo ari imbaraga zo kubangamira abandi cyangwa zo kubuza abandi uburenganzira zituma murengera uburenganzira bwanyu by'umwihariko ubwo abantu bari mu Rwanda abakavukire bari mu Rwanda ku itariki ya mbere z'ukwa 10 muri 1990 igihe FPR yo riturukiye Uganda igatera ije kuturimburiraho byose no kutwambura byose. Mwubake imbaraga mufatanyije na bagenzi banyu bo ngo bw'abatutsi mwari kumwe zo kuba mwakwirwanaho abantu babanyare hejuru ngo babite FPR se ibakore uriya wenda hari wavuga ngo arakabije uriya wisindiye ibitutsi abatutsi sinabisubiramo ariko siwe mubi uriya nta wari bwice. Ari kwivugira ibyabona nyine mu gihugu tereka ndebe ko bamfunga babandi Resaro ndebe ko bamfunga ntabwo bamufunze nyine ko bo bakora ibirenze biriya niba uratukana kitahira ntawe nuwa kubisurushya imbonye abandi bo barabarasa bakabica abana bakabica abagore bakabasenyera amazu bakabarandurira imyaka bakabicisha inzara kuvuguza ubuhuha kandi inzara itewe n'ubutegetsi kugira ngo bashire. Ubu nyine nibyo biri kuvugwa mu ngingo bakoze ibyaha baracyakora n'ibindi bikomeye cyane byirimbura mbaga. Ngaho rero Resaro se mugatekereza nyine ko ari cyo bazabamarira kindi bahutu bo mu Rwanda abahoze bitwa abahutu kuko iryo zina ntirikemewe kurivuga. Umuntu arivuga mu Rwanda akabanza gake baguzwa ati barantsinda hano ariko genocide yakorewe abatutsi nta kibazo ni buri wese nibyo agomba kuvuga. Abahutu barengeye rero bose babaye inkotanyi mbashyireho bambora ikiti inkotanyi dasa n'izindi tarisha na titi dasa n'izindi
bose barwanira kuba inkotanyi nka Bamporiki abashoboye guhindura amoko barayahinduye nyine uretse ko bidakunda cyane baragutahura n'ubundi ukamera nka Bamporiki ni hahandi abandi baharanira rwose kubisibanganya ukanda amazuru kugira ngo tuzuru tube dutoya wenda barebe ko batambuka muri resaro ntacyo babatwaye ibyo se nditwabaye mu Rwanda se ntitwabibonaga ntitubibona nibyo bandi ntimushobora gutinyuka ngo munavuge nakababaro mwahuye nako ntimushobora gutwerera ngo mushyigikire abitanga bashaka kugira ngo bubake ingufu zabarwanaho kugira ngo batabimenya ngo resaro batabimenya bakatumara muzatinya ariko muzatinya kugeza ryari bitume se abantu badapfa buri munsi bitume se baticishwa inzara bitume bigende guti iki kiganiro tuzakigarukaho biratubabaje cyane resaro bo rero resaro no kuvuga ingegera matatari yavuze ngo ingegera zambaye inyenyeri zikwijeho inyenyeri mukagira ngo nawe dore urukiko rurabivuze Poloni yarabivuze ku mugaragaro rwose ko abantu ari desaro ingegera bareke kwigira intore kabuhariwe zababaye intoragura amayugi ntimwabimenye abantu barashize mu Rwanda abantu bamazwe n'inzara kandi imisanzu irakiyongera baracyabaca amande baracyabaca amakoro baracyabaca amahoro nta mutegetsi no mutekereza ngo abaturage bazatungwa n'iki babayeho bate ese bariho ntibababaye ntibashonje ntawe icyo batekereza no kubaca ikoro gusa nta kindi kubaca amafaranga abantu baratabaza ko inzara igiye kubamara rwose ko inzara igiye kubamara amabarwa mbona buri munsi hano avuga iby'inzara biratangaje inzara yamaze abantu hari abohereza za audio bavuga ko inzara imeze nabi igiye kubamara kuba ari kubicisha ariko hari inzara iteye igatera igihugu cyose byakumvikana ariko hari abari kwicishwa inzara katwicishije inzara nono katwicishije inzara yatwishe burundu rwose Perezida Thomas Nahimana twemera umenye ko nubwo turi mu gihugu tutakiri mu gihugu ko turi mu gihuru ni igihuru cya kindi cya danje agatsiko byaragacanze maze ugacanga gahitamo kwicisha inzara abanyarwanda niba baba bashaka wenda natwe tuzapfane nabo simbizi kakatsiko kuko twarebye ukuntu twakavundukana none hano bigeze pe aho bigeze ubu ngubu revolution y'imyigaragambyo rwose muduteye umutonyi umuntu dutera umurindi wawundi uje imbere akatugira imbere rwose twakamagana nta kintu kakimaze kuko bujya iyo umuntu umwicisha inzara rwose nta mpamvu utagutinyuka twebwe agatsiko twicisha inzara igisigaye rwose imyigaragambyo nono yategurwa kandi gakorwa aho bigeze ubu ngubu imyigaragambyo nyarwanda turarambiwe twayikora pe twayikora nubwo nakubeshye tubonye umuntu utujya imbere rwose twayikora aho kugira umuntu yicwa n'inzara kwica n'izo mbunda zabo ashaka katwica ko tugeze turarambiwe Thomas padiri wacu Perezida dukunda ubu ndimo ndakuvuga turavugana ikiro cy'umuceri cyagurwa amafaranga 400 kigeze ku cyabiri amavuta agurwa icyatanu geze kuri 3500 sukari yaguraga amafaranga 800 igeze kuri 2500 kandi inzira zose zishaka amafaranga u Rwanda rwarazifunze abanyarwanda dufite inzara iratwishe turakenye turatindahaye yewe igisigaye ni revolution nyine gukora agatsiko nta n'ikindi kintu twakora pe kuko agatsiko karananiwe rwose aho bigeze agatsiko byagacanze kananiwe ahubwo igisigaye ni ugakuraho kuko kageze rwose byaragacanze ubutumwa turavugana ibintu biri kugenda bizamuka buri uko bukeye uko bwije uko bwiza agatsiko bakabaza tese ko kiri kuzamuka bakabeshyera Ukraine n'Uburusiya ngo nibyo bituma ibintu bizamuka ese muri abanyarwanda byaraducanze Ukraine ni hayo mafuta yavuga ko amafuta nzi akorwa mu Rwanda neza nakorwa done muri Kaunza tuturanye naho sukari kikorwa mu Rwanda uvuko ko mukabyaramwe bigeraho sukari gura amafaranga 2500 buto ugura amafaranga 3500 litiro
turababaye n'ukuri kw'Imana. Umuceri wa magana inani ugura icyabiri cyane, wa muceri w'umutanzania ugeze ku cyatanu. Inzara iratwishe kandi amafaranga nta hantu wayakura. Inzara iratwishe, turapfuye. Aho muri rwose mutuvuganire, muturwaneho igihe bitarakemuka, igihe Gatsiko kataravaho, n'uko kari mu marembera kagiye kuvanwaho n'ibyaha kakoze, ariko igihe kataravaho mutuvuganire ibiciro bimanure, kuko rwose turashonje, inzara iratwishe, nta ruvuganiro dufite, nta kivugira. Urabizi mu Rwanda bivuze barakwica, ariko aho bigeze njyewe nkunda kuvuga ngo wirukankana umugabo, amaherezo ukamumara ubwoba. Aho bigeze bagiye kutumara ubwoba rwose. Niba n'imyigaragambyo tuyijyemo, nibashaka baturase, ariko Gatsiko byagacanze. Niba ari umurambo wabo banze kuwushyingura bawunambeho, niba ibyo bashaka gukora nta murambo uyobora abantu bazima. Nanjye sindi damange yarabivuze, ariko nanjye ndababara. Nta murambo ugomba kuyobora abantu bazima. Abantu zima ni bazima, umurambo ni umurambo. Ya masike Gasimoni yambaye bayimukuremo, u Rwanda rwongera rusubire nk'uko rwari rumeze, ibiciro byongera imanuke, amahoro yongera imanuke, agaruke. Nta mahoro dufite mu Rwanda. Ntabwo umuntu ajya amahoro afite inzara iri ku mujyi, ntabwo bibaho. Abanyarwanda turababaye, abenshi twarandagaye. Ibaze aho bigeze, noneho aho bigeze imbobo z'abasaza. Turi abasaza, ariko ibaze imbobo z'abasaza aho bigeze. Padiri mu Rwanda turababaye. Ibaze aho bigezeho umusaza w'imbobo. Ibyo byigeze bibaho? U Rwanda ruratwica nabi, twarapfuye, byararangiye, ariko nta murambo ugomba kuyobora abantu bazima. Muze mu bitugiremo, twirukana Gatsiko, niba ngombwa twigaragambye, niba ashaka baturase. Aho bigeze ubwoba babutumazemo. Wirukanka ku mugabo ukamumara ubwoba. Nta bwoba tugifite. Njye aho bigeze, aho kugira kano Gatsiko kazakomeze kayobore abana afite ejo bundi bazahure n'ibibazo byo turahura nabyo, nanjye nakwigaragambya Gatsiko kakavaho. Na buri wese yakwigaragambya Gatsiko kakavaho. Inzara iratwishe, nta mafaranga dufite, nta cyo kurya dufite, ahubwo ikibazo cyabo abiwabo aho ngaho nyine bo mu Gatsiko barajya baranwa, babashakiye n'isoko ngo bahahiramo. Twebwe reka dupfe nyine, ntago nta n'ikintu twe tumaze kuri bo. Padiri turabakunda cyane, ariko mudufashe mutwirukane ko Gatsiko kaveho burundu. Nta n'umuntu ugakunda n'umwe. Turabasuye kandi nizeye ko byose muzabikora, kandi Imana ikomeze kubarinda. Icyumweru cyiza. Perezida wa Repubulika Padiri Thomas Nahimana. Nta wundi perezida dufite mwita perezida, nta wundi perezida dufite masike, dufite navuga mu Kinyarwanda niba ari wenda hari ukuntu avuga igicucu cy'umuntu, umuntu akaba ari umuntu, igicucu cyangwa kagicu nacyo kiba kimaze, ariko dufite igicucu kiri mu gihugu kitubeshye. Yavuze iki? Kuvuga udakura bivuze iki? Inzara iratwishe, nta karere arongera gusura. Njye byo kwe perezida yapfuye, njye nabyemeye kera, kuko nanjye ndabyibonera. Perezida yapfuye, ariko ikibazo kiragicucu bari mu bishyire turagikuraho gutese. Damange yavugisha ukuri warafunze, Kaseme Mabura avugisha ukuri yunga mu gihe Damange arafunzwe, Rashidi avugisha ukuri arafunzwe, n'abandi bondi bose barafunzwe. Tuzajya dufungwa iki gihugu se niba nta perezida gifite? Tugume muri ibi ngibi? Mwadufashije bavandimwe, inshuti zacu, tukirukana Gatsiko ko kageze kananiwe ukatadukanga. Murakoze cyane, Imana umugisha, kandi mukomeze mutuvugire. Kandi agahinda kacu mumenye ko dufite agahinda, tubabaye, mumenye ko turi imfubyi. Ibaze kuba imfubyi mu gihugu, turi impunzi.